Yes, komeza ugubwe neza. Nanone ni GC. Uyu munsi turi mu kagari ka Byahi, ruguru gato ya polisi cyangwa se ruguru gato y'ibitaro. Tubazaniye ubu buso bwose muri kureba hano, ubu buso buri imbere zacu. Hano hantu hafite ubuso burenga 350. Ni muri zoning area 1, ku buryo ushobora kuhashyira inyubako isanzwe cyangwa ukahashyira inyubako idasanzwe bitewe n'uko uhagaze. Muri make, hano inyubako wahashyira ça dépend n'ubushobozi ufite ku mufuka wawe. Hano hantu rero tuje kuhagurisha. Twababwiye location yaho, ni ruguru ya polisi gatoya, umuhanda wa kaburimbo, kandi ni ahantu heza ushobora gushyira inyubako nziza ku buryo ishobora kwinjiza amafaranga atari make, cyane cyane inyubako z'ubucuruzi hano zahajya. Kandi murabona mouvement yaho ukuntu iteye. Ndagira ngo tubanze tubereke akamouvement kahari hano. Uyu wabaye umuhanda mukuru unyuramo imodoka zivuye mu mujyi wa Gisenyi zigiye mu mujyi wa Kigali, Musanze ndetse n'ahandi mu yindi mijyi ikoraburana n'umujyi wa Gisenyi. Niyo mpamvu rero hano muri kubonamo mouvement idasanzwe. Ikintu cyose washyira hano cyagenda, haba akabari, haba amazu y'ubucuruzi cyangwa amazu yo gucumbikira umuntu. Kwihuta tubereka mu buso bundi imbere noneho, harimo iyi nzu irimo ibyumba bine ushobora kuvugurura cyangwa ukayisenya. Ikindi kandi, hano inyuma dufiteyo ubundi buso bukomeza. Uyu muhanda mubona duhagazemo ubugenda, niwo ubu bugeraho kugera kuri iriya toilette, gutambika kuri kiriya giti cya avoka, hose ni mu buso bumwe. Hano hantu turahagurisha kuri miliyoni 36 z'amanyarwanda, miliyoni 36 z'amanyarwanda, nta biganiro birimo. Ukaza tukakuhera ikibanza cyiza kirimo inzu ushobora kuvugurura, kiri kuri kaburimbo, ahantu heza cyane. Muduhamagare mwihuta kuko iyi ni deal idashobora kuguma ku isoko igihe kirekire. Ibihe byiza, turabakunda cyane.